Inkuru y'umukobwa wigeze kuba Miss Rwanda 2020 uramuzi, yitwa Ishimwe Naomi. Ubwo abantu bakomeje kumwifuriza urugo ruhire we n'umugabo we Michael, we ntago abikozwa kuko umutipe baramubaza ati se ubukwe, akavuga ati reka reka icyo gitekerezo ntacyo mfite, mbese nawe ari muri wa mushinga wa Rocky wa ntagikwe. Rero niba bashaka kumuhatira gukora igikwe kandi atabishaka, kuko n'uyu Naomi ari mu bantu bazi neza ko bafite ubukwe ndetse akomeje no kwitegura ubukwe hamwe n'uyu mugabo we Michael, ariko uyu mugabo ntarigera na rimwe yemera yuko afite ubukwe we na Naomi. Niba twabyita nk'agakino bari kudukina, ntabwo tubizi.